Reka tugwikaze wahisemo kuba natuye kuri televiziyo y'u Rwanda kigano ni spam isaha y'urubyiruko tukaba duhereriye mu karere ka Nyabihu tukaba turi muri Nyabihu TVET School ni ikigo gifite urubyiruko barasa neza cyane barasa neza n'abanyeshuri biga imyuga n'ubumenyingiro uno munsi umubyeyi ufite umwana wiga ibijyanye n'ubumenyingiro yarakwiye kwicara kishimira ko umwana we nava mu ishuri azabona akazi kuko uno munsi abantu tubona ku isoko ry'umurimo n'abantu bize ubumenyingiro cyane kandi barakenewe cyane kera ababyeyi nibo bahitiragamo umwana ibyo yiga ugasanga umwana agiye kubyiga kuba itegeko ry'umubyeyi ariko atabikunze muri we uno munsi umwana ashobora kwicara n'umubyeyi bakaganira bakagira inama ku cyo umwana yumva ashoboye kandi ku cyo yumva gishobora kumufasha hanze atabanje kujya gushomera cyangwa se yiranwa ibasha asaba akazi nko twagiye tuyibona mu myaka yatambutse imyumvire imwe yagenda ihindukaho ababyeyi benshi bavuga ko urubyiruko rwiga TVET arabana ni wandi masomo kandi mu byukuri sibyo ahubwo abantu biga imyuga ndetse n'umenyingiro uno munsi kuntu bakeneye ku isoko babigwa ngo bikore utarabyize nirwo amenya ko byiga umuntu ufite mu mutwe yazima afungutse reka mbaye kaze mu kigano cyacu inspire me isaha y'urubyiruko kandi shimwe ministeri y'urubyiruko n'umuco yadushoboje kugira ngo tugire mu karere ka Nyabihu ariko ino Nyabihu TVET School bakaba bafite amashami atandukanye gaduhere ku ishami ryo gutunganya umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi ndetse bakaba bafite n'ishami ryijyanye no gutunga no gutegura ndetse no gutunganya amafunguro mu gikoni ibyo ni culinary arts akaba nanone n'ishami ryijyanye no gusudira ndetse no gutunganya ibyuma muri rusange akaba bafite n'ishami ryanye no gutunganya umusaruro ukomoka ku mpu ubwo harimo inkweto n'ibindi ntabwo twavuga ibyo byose tutavuze ishami ryanye no kudoda iyo ubonye made in Rwanda uno munsi ayigeze uhita ubona ko mu minsi iri imbere biza gutanga icyizere binyuze mu rubyiruko rwiga bene aya mashami ariko by'umwihariko abo ngiye kuganira nabo nonaha n'abari muri food processing cyangwa se gutunganya ibikomoka ku buhinzi barasa neza mbaye kaze mu kiganiro cyacu inspire me sahara rubyiruko twasuye umwe mu bitabiriye irushanwa rya Youth Connect Awards 2021 bari baturutse mu karere ka Nyabihu aho baje ku rwego rw'igihugu bahatana n'abandi bagaragara mu ijana abambere bahize abandi ku rwego rw'igihugu ariko ku rwego rw'intara babaye abambere nanone usigiye iyo ngibyo ku rwego rw'igihugu baba abacumi Bwiza Coffee Group ni company yihe bakora iki nitwa Jean Aberare bava kure abandi umuyobozi mukuru wa company Bwiza Coffee Group Limited ikaba ari company yenga ibinyobwa bitandukanye mu kawa y'u Rwanda by'umwihariko umushinga wacu twafunguye company muri 2020 mu mpera zawo hari mu kwezi kwa 12 gusa umushinga wo twatangiye kuwukora hakiri kare kuko igitekerezo cyo gutangira uwo mushinga wo kongerera agaciro ikawa y'u Rwanda twagitangiye tukiri secondaire bitewe nuko karitsiye twavukagamo ari abahinzi cyane bikahwa bakaba ari abantu bavunikaga cyane ndetse wanareba ikiri buvemo ugasanga ntago gihagije ugereranije n'imvune babaga batakaje nyuma y'icyo gihe rero nararebye mbona igitekerezo cyo kuba nakongerera agaciro ya kawa kugira ngo na wa muhinzi ubasha kuvunika abashe kugira ikimugarukira nicyo cyatumye mu gihe cya kaminuza mpitamo kwiga agribusiness nk'uburyo bwari bwiza bwo kumfasha kuzabona ukuntu nabona ubumenyi bujyanye no kongerera agaciro ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi ariho twaje gukomereza amashuri muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Busogo dushinga company tukiga kuko iyo twayishinze turi mu mwaka wa kane usoza amashuri ya kaminuza twari dufite miliyoni zigera kuri enye n'ibihumbi nka 200 miliyoni enye n'ibihumbi 200 rero yari make cyane ugereranije n'ubunini bw'umushinga twari dufite kuko twifuzaga yuko nibura twagatangiye dufite ubushobozi bw'umushinga wa miliyoni 20 nibura n'ebyiri iyo turi kureba ibijyanye n'umushinga wacu ni umushinga wunguka ni umushinga ufitiye runini abaturage cyane cyane abaturage b'icyaro kuko nk'iyo turebye ibijyanye n'ubushakashatsi cyo bwerekanye ku bijyanye n'igihingwa cya kaho muri Afrika even no mu Rwanda muri rusange dusanga average moyenne y'imyaka y'abahinzi b'ikawa usanga iri ku myaka 61
ni igihingwa rero uramutse tutinjijemo urubyiruko mu buryo bwo kongerera agaciro gishobora kuzimira kandi gifitiye runini igihugu cyacu. Ni business rero izateza imbere cyaro ikagabanya na ya muvoma cyangwa se rwa rujya n'uruza rw'abantu bava bimuka bava mu cyaro bajya mu mujyi, tukabasha kubabonera imirimo aho ngaho kuko uko turi kubiteganya nuko nibura mu myaka itanu twaba twatangiye gutanga imirimo ingana n'abantu 188 nibura buri mwaka. Produit yacu kugira ngo tuyitunganye tuyibone twifashisha ubundi ibintu biri kamere byose raw materials zose tuzikura mu gihugu imbere kuko twifashisha ipapayi ni ibintu biboneka mu karere k'iwacu ka Nyabihu, twifashisha ibinyomoro ni ibintu biboneka, twifashisha indimu ni ibintu biboneka ku masoko, twifashisha ikahu by'umwihariko ari nawo mwihariko twavuze wa produit yacu nayo ibari ikahu y'umwimerere twifashisha. Ibyo byose rero ni ibintu biboneka iwacu ku buryo tubona yuko na sustainability ya projet yacu ari ikintu gihari kuko raw material ziraboneka imbere mu gihugu kandi kubwisha. Ibyo byose rero tubyegeranyije usanga ku icupa rimwe rya wine iri flavored coffee red wine tuba twa producinze ya 100 litro 75 usanga nibura riri kuduhagarara 3500. Icyo gihe rero iyo ryaduhagaze 3500 kugira ngo turyamamaze kugira ngo dutange transport rive ku ruganda rigere ku mukiriya niho twongerera amagaciro n'ibiki n'izo details zindi ziba zatwaye amafaranga rikagera ku mukiriya riri kugura amafaranga 2700. Produits zacu ziri kuboneka mu gihugu hose. Mu gihe waba ushaka iyo wine ushobora kodaringa uciye kuri platform ya Rwanda Mart ukandikamo nyuzuza flavored coffee red wine uhita uyibona rwose ukayitumizaho wibereye tukayikugezaho nta kibazo. Production capacity twari dufite mbere yuko tubona ubwo iyo nkunga guturuka muri Ministeri y'Umuco n'Urubyiruko yanganaga nibura n'amacupa agera ku 150 buri kwezi niyo twabashaga guproducing. Ariko nyuma yo kubona ibyo bikoresho kuko twabonye machine ihagije ishobora guproducing ibintu bihagije, twabonye tank za fermentation zishobora kudufasha, turizera yuko nibura mu kwezi gutatu tuba twatangiye nibura gusohora amacupa agera muri 600. Iyo turebye ibijyanye rero na competition tukareba n'uburyo isoko ryacu rihari, twaje rero gukora ubushakashatsi dusanga nibura mu Rwanda nitwe bantu ba mbere bari gukora ubwo bwoko bw'ikinyobwa iyo wine iri flavored coffee mu Rwanda. Aho ngaho rero nkuko abakiriya turi gushaka kwibanda hari abantu bakonsoma ikawa babandi bajyaga bayikonsoma ari icyayi ariko bakunda kuba banywa n'agasembuye bakaba babasha kuyikonsoma. So rero urumva twebwe isoko ryacu rirahari rihagije kubera yuko nkuko muri no kubibona mu Rwanda turi twajyaga dukonsoma nibura 3% k'ikahu yose y'igihugu twa producingaga mu gihugu, ariko hari gahunda nyinshi za leta ziri gushishikariza abantu benshi gukonsoma igihingwa k'ikahu. Rero dukurikije isoko dufite twebwe turebye abo bahinzi bahingaga ikahu barenga 400,000, turebye abo bantu banywaga amakahu mu ma coffee shops atandukanye yewe bashobora no kuba bakonsoma alcoholic beverages, niyo mpamvu twabonye yuko dufite nibura mu gihugu isoko ringana na 2,000,000. Gusa ntago dufite ubushobozi bwo guhita turihaza kano kanya, ahubwo twibanze gutangira nibura kuri abo bantu 600 muri iyi myaka 1-2-3 nibura tukagenda tuzamuka aho turi gutagetinga yuko mu myaka nibura 5 twaba turi guhaza abantu bagera ku 800,000 buri kwezi ku isoko ryacu. Ukavinya bihu ugahiga abandi ku rwego rw'intara warangiza ugahiga n'abandi ukaza mu 10 ba mbere ku rwego rw'igihugu ni igikorwa cy'indashyikirwa, ni igikorwa kitoroshye. Umutumirwa wacu akaba yitwa Bavakure Jean Berard, munyemerere tumuhe ikaze navuye mu kiganiro cyacu. Naye mbivuzeho gatoya, Bavanyabihu ni mu murenge wa Jenda, bakaba rero kampani yabo yatangiye mu mwaka wa 2022. N'abantu batatu mwize agribusiness, mwiga muri KVM, ariko iyo umuntu agukurikiye cyangwa se umuntu w'urubyiruko uri kumwe nabo bashobora kwibaza ngo rwimeza mirimo ni muntu ki,
rwiyemezamirimo ugiye kuduha ubusobanuro bwa rwiyemezamirimo watubwira ko ari muntu ki murakoze cyane nabasuhuje namwe icyo kibazo ni ikibazo cyiza kuko mbere yuko winjira muri business urabanza ukibaza muri make ese ibintu ngiyemo ni ibiki ubundi rwiyemezamirimo ni wa muntu ureba ikibazo kiri muri societe cyangwa se mu gace aherereyemo yarangiza akegeranya ibitekerezo bitandukanye akaka amakuru agakora ubushakashatsi akifashisha ibyo yize ku ishuri akifashisha ibyo ari kubona hanze aho ngaho ari kubona ikibazo noneho agashaka aho igisubizo cyava icyo gisubizo nacyo ntago kiza ari igisubizo gimeze nka cyakindi dukura mu nsengero cyangwa se kimeze nka cyakindi kitumanukira ahubwo ni cya gisubizo n'ubundi kiba kizagutunga ushubije ikibazo ariko hari n'ikizakivamo kugira ngo kigutunge ndetse kibashe no kuba cyazamura imibereho yawe niyako gace muri rusange mu buryo bw'ubukungu amafaranga uwo niwe rwiyemezamirimo kubera iki nakumva ko nabarwiyemezamirimo ni ngombwa ko nabarwiyemezamirimo cyaba ari ikibazo gikomeye cyane uramutse uvuze yuko ahisi igeze uramutse uvuze yuko uko ibintu bimeze uyu munsi kwiyumvisha ko wabarwiyemezamirimo atari ibintu wakabaye utekereza nk'iyo turebye umubare w'abantu turi gusohora mu gihugu byonyine atari muri mu masegonderi turi kure n'abasohotse muri ku cyiciro cya kaminuza usanga kenshi bata agace batajya bajya munsi y'ibihumbi n'iburi cyenda buri mwaka abo ni abantu rero benshi ku buryo utekereje yuko igihugu kizatanga imirimo kuri abantu banga nuko nguko ntago bishoboka kandi tuzi neza yuko kugira ngo ubeho ari uko ufite icyo uri butange amafaranga yaje ari nka medium for exchange nimba mubizi nimba mwiga entrepreneurship muzi yuko mbere twajyaga dufata wenda nimba warahinze ibyo bijumba ukagenda ugatanga bijumba bakagwiye ibishyimbo ibyo ntago bikiriho ikiriho ubu ngubu nuko uri bufataho ubwo bya bijumba ugashaka icyo uri bubikoze ukabona amafaranga ayo mafaranga noneho ukabasha kuyifashisha ujya kugura ibyo bishyimbo so rero kuba rwiyemezamirimo nk'umuntu uri kwiga ushaka iterambere rye n'iryo bazamukomokaho ntekereza yuko yakize mu mutwe we harimo kumva yuko agomba kureba ikintu yakora akaba rwiyemezamirimo ni ryari nzamenya ko mfite ubwo bushobozi bwo kuba rwiyemezamirimo kubitekereza ni kimwe ufite resources zirahari ariko bugawe kwemera ko nawe uri capable of being an entrepreneur ni kindi kintu yeah birumvikana igihe rero cyanya cyo kuba rwiyemezamirimo kikurimo icyo gihe wabitekererejeho igihe uzumva mu mutwe uri kwicara ugatekereza ukavuga ati ese ejo nzabaho ne ese ababyeyi banjye nimba bari barimo baramenyera buri kimwe cyose baramutse bagiye nabaho ne icyo gihe tangira umenye yuko cyageze kugira ngo ube rwiyemezamirimo ni iki noneho mfite nshobora guheraho ni iki mbura kugira ngo ntangire kugira ngo mbe rwiyemezamirimo ikibura cyo nta kindi ni mu mutwe kuko ibyo mufite izi resources mufite ikigo kibaha ababyeyi babaha ayo mafaranga babaha ya Rijado Poche ayo mahirwe mugenda mubona aho hantu uri gutambuka bakavuga ati uyu muntu wamufasha ayo mahirwe niyo twakifashishije niyo urubyiruko nkatwe twakifashishije duheraho kugira ngo duhinduke ba rwiyemezamirimo nawe ugiye kurindira nguze kubona ibyinshi kugira ngo uzabone gutangira nago wazigera utangira na rimwe kuko uko ukerereye uyu munsi amafaranga arahindagurika uyu munsi ushobora kujya kurebe idolari riri kuvunjwa igihumbi wenda ni na 50 ejo rikaba ryageze ku 100,000 rero nimba rukeneye amadolari abiri uyu munsi ngo ugire icyo ukora ejo kikiyongera wa munsi urumva biri bupfe ntago ibyo wateganyaga gukora uyu munsi byaba bigishoboka ejo mu gihe utabikoze rwiyemezamirimo mwiza nuza aje gukemura ikibazo gihari ni ryari nzamenya ko icyo kibazo kibangamiye sosiyete ese nzamenya uwo ngiye gusavinga uwo ari we ya icyo ni ikibazo cyiza cyane nk'uko natangiye mbivuga rwiyemezamirimo mwiza aba yakoze ubushakashatsi niyo mpamvu twize wenda ba kera hari igihe bajya bavuga ngo
nahereye ku kantu gatoya ndazamuka ariko nico yari afite icyo gihe ni nawo mwanya kwiga ntago byashobokaga uyu munsi turi kubasha kwiga turi kubasha kugera ku ikoranabuhanga tugakora ubushakashatsi uri kubasha kuba wareba umuntu ukitegereza ukamenya ikibazo afite cyangwa se nimba ari na societe runaka murimo ukaba wabasha kubona ikibazo bafite rero ikintu cyiza mbere na mbere nka rwiyemeza mirimo urabanza ukamenya icyo ushaka kumenya icyo ushaka kuko ntago wajya gukora ubushakashatsi bw'isi yose urabanza ukamenya icyo ushaka ikibazo gishobora kuba kitari hano Nyabihu ariko ikibazo gishobora kuba kiri Musanze cyangwa se kiri ni Rubavu iyo wamaze rero kumenya icyo ushaka uzenguruka aho hantu hose ubasha kumenya ngese ikibazo cyanjye bitewe n'ibyo nkunda passion ufite muri wowe ni hehe ndi bugende ngasanga yuko koko abo bantu bakeneye icyo ngicyo niyumvamo rero wamaze kuhagera ukamara kubona yuko bagikeneye koko ukakora ubushakashatsi ukabona yuko mu byo waramuka ubahaye nk'igisubizo byazakugirira nawe inyungu kandi bikanakemura cya kibazo cy'abandi intambwe ya mbere iba yamaze kugerwaho yo kuba rwiyemeza mirimo naho ngaho rero bihera kora ubushakashatsi ariko kandi ukora ubushakashatsi kucyo ukunda ukora ubushakashatsi kucyo ushaka kucyo wumva wifuza kugeraho rwiyemeza mirimo mwiza ntago ari rwiyemeza mirimo ureba ka kabazo gatoya ngahita gakemura ibyo ngibyo ubigeraho nyuma hari aho maze kugera niho hahandi wendo umuntu usanga iy'abantu bamaze kugera hejuru buri business yose ishobora kuba yazana inyungu buri okazio yose abonye ahita ibyaza umusaruro mwebwe mukayijyamo we ahubwo ari kuyivamo yamaze gukura amaye rero rwemeza mirimo mwiza utangira we areba imbere cyane kugira ngo nazambogamiza agenda ahura nazo agenda avuga ati ndabizi neza yuko ejo bundi hari iki kintu ndi gutekereza gukora gishobora kuzankura ku rwego rumwe kikangeza kurundi ndetse cyanakemuriye ibibazo sosiyete yanjye muri rusange ifite barwimeza mirimo iyo bagiye gutangira barangwa n'ubwoba gutinya igihombo n'iryo ari ubwo bwoba bushobora kukuyobora ahantu hazima cyangwa se rugakuyobora kuyivamo burundu ya ubundi umuntu muzima wese akwiye kugira ubwoba icyo cyo ni ihame ariko nanone umuzima mwiza kurushaho akwiye kurenga bwa bwoba wagize ubwoba kuba wagize ubwoba no kuziko nyine ikintu giye kujyamo nta mikino rwiyemeza mirimo byanze bikunze nufata inzira imwe harabazakubwira ati kuri guta umwanya urugero nkamwe mwize wenda ibintu bya food processing cyangwa se muri no kubyiga ushobora kuzasohoka aho kugira ngo utekereze kujya kwikorera wenda uribona akora akantu kari bukungura amafaranga wenda urugero ibihumbi icumi mu cyumweru cyangwa se mu kwezi undaze kubwire mugenzi wawe atarika ibintu urimo kuki nduzi uri guta umwanya kubera iki utafata ngo ujye kwaka akazi kufite diplome dore ngiye bari kumemba ibihumbi 500 cyangwa se 300 ni urugero bitewe n'ahantu ari gukorera wowe waje ugakora ibi nibi wowe uri kwishimira yuko ugiye gufata umushahara w'ibihumbi 500 ariko ejo bosi wawe ashobora kugira ikibazo ashobora guhindura na business akakwirukana wa wundi watangiye ari kwinjiza 10 we uko iminsi igendiza ntago agenda asubira inyuma ahubwo agenda azamuka nyuma y'imyaka 2-3 ntago abakiri kwinjiza 10 abageze ahandi muri 500 we bari kukwirukana muri kumva uko rero niko rwiyemeza mirimo amera byanze bikunze abazahura n'imbogamizi akazagira ubwoba ariko ubwo bwoba bagomba kuburengesha intekerezo afite n'imbere heza yifuza kugera utekereza hafi ureba hafi ntago waba rwiyemeza mirimo ntibishoboka ikibazo baza kwibaza araza kuzamo igishoro n'ibindi nkabyo tuzi umugabo witwa Elon Musk ni umugabo ukomeye w'umuherwe cyane ku isi yamenyekanye cyane mu bijyanye no kwihata gukoresha idolari rimwe ku munsi yirengagije andi mafaranga yakoreshaga n'ibyari bazamenya ko make babonye abe pocket money abe bourse abe ikindi ashobora kubaho ku mafaranga 1,000 ku munsi ku buryo ayandi ashobora kuyabikira umushinga birashoboka ya icyo ni ikintu gishoboka cyane ikintu bita igishoro rero mbabwije ukuri ni ikintu tuzahora tuvuga
ariko icyo namaze kubona nkurikije muri experience dufite kabwiza coffee group limited mbagiriye gatoya muhahise uburyo twatangiye nibiki igitekerezo cy'umushinga nkanjye umukuru wa company ni nge wagitangije cyatangiye nkiri ku ntebe y'ishuri muri secondaire nkamwe bitangira ndeba uko umuryango warubayeho bari umuryango w'abahinzi b'ikahu ikawa ikaba ari ikintu cy'ambere kivuna cyane ikaha iravuna pe none wareba ikintu kigiye kuvamo urebye n'ubutaka uri kuyihinga mu kuntu bungana ukabona nta musaruro rwose uri kuyihinga sa nkaho uri guhingira agahato ukuntu ntago muri make byari biri mu bushake bwa benshi mu gace nakomokagamo kuba bayihinga ariko nkajya nitegereza izo mvune nize mege imibare ubukungu na entrepreneurship n'ubumenyi bw'isi geography nibyo nize muri secondaire noneho ndareya ndavuga ati se ibi bintu ariko hagati aho ngaho nabwo nge nakundaga kunywa ikawa cyane biragoye kubona bwakira ntanyweye nibura n'agatasi kamwe k'ikawa kuva no mu buto bwanjye niko namyemeze ndavuga ati kuse iki kintu nkunda abantu bagihinga binono bijujuta nta kindi kintu cyavamo tukabona mu burayi niho turi ku importa ama chocolate hanze bira bihugu byo hanze niho turi gukura na yakaho twe twihingiye mu cyaro kibaze ni gute twayongerira gaciro ico gitekerezo nyigira ndi secondaire naravuze tese kaminuza nakiga iki cyatuma none cya gitekerezo cyanjye ngiraho ngigeza ndavuga ati urumva nk'umuntu uba warize meg biragoye ko wajya muri food science biragoye ko wajya mu biki ariko iyo ugiye muri agribusiness iyo ni domain nayo ishobora kutuma uba muri environment y'abantu ba hafi na hafi mu bantu bongerera gaciro ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi ninjiriraho ngaho ninjira mpera mu wa mbere nahereye mu kwandika umushinga kwandika ku rupapuro ubundi mujye mukura ibintu mu mutwe mubishyire ku rupapuro basi ubuze ko bibitse hariya ntangira umushinga nabonaga bitashoboka yuko nawutangira ntafite miliyoni 50 ibaza umwana uri mu wa mbere nari nkiri na mutoya kuko nagiye mu wa mbere ndi mu myaka 19 nkareba nkavuga ati miliyoni 50 zizava hehe ikindi nababwira amahanga akibanga mujye muvugana n'iki n'abantu bakuru ni byiza kugira urungano ariko ni na byiza kugira abantu bakuru bakuganiriza umubyeyi wanjye niwe wajyaga umbwira uti andika umushinga uramutse ugize amahirwe ukarangiza ufite umushinga wanditse namuganirizagaho nkamubaze se ibi n'ibi bikora gute bikora akambwira navuga ati ugize amahirwe ukarangiza ufite umushinga nibura ko kaba ari akazi uzakora icyo cyonyine ngitaho mu wa mbere mu wa kabiri ntangira noneho kugerageza njya ku isoko twatangiye twohereza ku isoko utuji tudufunga mu ducupa tuno twa plastiki ntangira kubikora gutyo bisanzwe ku ishuri nkorera muri ghetto mu nzu n'icyumba na salo karaho ngaho mu masafuri asanzwe yo ya watekeyemo akawunga cyangwa umuceri muri kumva ibijyanye n'igishoro ko hari ahantu biri kugenda bitandukanira n'imyumvire mu wa kabiri bigenda uko nguko mu wa gatatu abo bagenzi banjye twahise twifatanya batangira kubona yuko mfite umuhate baranyegera twarabanaga batariko se ni gute twakorana ko tubona ibi bintu bishobora kuba hari urundi rwego byageraho ariko ibyo byose nkagenda mbikora ari nako mbona feedback mu bakiriya ndi gushaka guhereza bamwe akanga ngo urabona karahenze urabona yaba katameze uku ibyo byose ugenda ubifata ujya mwahandi wanditse uhindura amakano aribwo bigenda biba byiza kurushaho twageze mu mwaka wa gatatu kaminuza hajyaga hakunda kuba amarushanwa ya yitwaga career week na amarushanwa yahuzaga abanyeshuri bakerekana imishinga bafite bakaba babasha kubaha ama seed fund yo kuba bahera utufaranga dukeye
ndibuka ko competition ya mbere nagiyemo twahise dutsinjira 100,000 ijana rero ku munyeshuri nibyishye yagombaga kudufasha aho twahise tuguramo aka brand gatoya noneho kazajya kadufasha kuruta uko twabyengaga n'intoki ibyo byose kakanabasha kudufasha gusya yakaho yacu twifashishaga rero twamaze kubona uko ibintu bishoboka dutangira none no gushaka ubumenyi kugeza nubwo twabonye ubumenyi impuzamahanga icyambere rero ni bwa bumenyi ntago icyambere ari amafaranga hatana igihe utegereje kugera ku cyo ushaka kugeraho n'icyo uri gukora uyu munsi icyo nicyo kintu kiba kigoye niwiryamira uvuga ngo ntegereje ko mbone izo miliyoni 50 uyu munsi mba ngitegereje aho niho binganisha kwibaza n'iryo ari nzamenya icyo nkwiye kwigomwa niba mwarahawe ibyumbi 100 ari ayo marushanwa mato gusa mu ishuri mwari kuyaguramo imyenda mwari kuyarya mwari kuyanywera agacupa n'ibindi nkabyo n'iryo ari nzamenya icyo nkwiye kwigomwa kugira ngo ngere ku cyo nshaka kugeraho ya nkuko nabitangiye rwose urumva twaye dufite umushinga dufite blueprint dufite aho dushaka kuva naho dushaka kugana rero twararebaga tukavuga ati icyo gihe ugomba kumenya yo kugira ibyo wigomwa nimba wamaze kubona umushinga wawe ufite wanditse byanze bikunze nubwo uri bumenye yuko ukeneye mashini ya miliyoni wenda 30 kugira ngo ugire ibyo ukora hari yo brenda y'ibihumbi 65 cyangwa se 70 ishobora gukora ibintu nkabyo ariko ikabikora ku kigero gitoya rero icyo gihe cyanya cyo kumenya kugira ibyo wigomwa nuko amaze kwiyumvamo neza intumbero yawe ushaka kugana nawe ushaka kwerekeza iyo amaze kumenya ibyo byose niyo nshaka kujya utangira kugenda ufata buri kintu cyose kinini burya kiba gigiye gifite akantu gato bijya gukora kimwe ndetse bishobora no gukora kimwe wende icyo bitaniye hari iki ari ubwinshi bw'ibyo ishobora kuba wakora rero igihe cyose ubonye ubwo bushobozi uhita uvuga ati se kugira ngo ngere kwa cyakindi kinini nta kandi gato bijya kumera kimwe ukigomwa hakabaho kwigomwa igihe ubona utari gushyingira cyakindi nanone ibanga rindi riba rikomeye cyane baryita gusevinga ukagira dukeya ufata ukavuga ati aka nkabikiye ka kandi nshaka kuba nagura kugira ngo ngere ku nzozi zanjye niryari se uzabona ko projection icyerekezo wihaye cy'umushinga wawe ntabwo kiri mu kugenda bijyanye na business plan ukumva ko ushaka kwitubireka kuko amafaranga washoyemo urabona ko arimo kugenda atunguka ahubwo asa nkaho arimo kugenda arushaho kukuganisha mu gihombo niryari uzafata icyemezo cyo gukomeza cyangwa se gukuramo n'amake wari usigaje kugira ngo uyakoreshe ibindi ibyo bintu byose biragaruka ku kintu bita passion ikintu ukunda nk'ubu wenda nahise nshyamo iriya nkuru ariko n'ubundi ibyo byose bigiye birimo byari kuzamuka ya dukomeje aho ngaho kareta ndahita mbasubirizamo rwose neza cyane nta muntu muri make wigeze ugira ikintu akora muzumve n'abahanzi bakomeye muzarebe n'abantu bagiye bakomeye aba perezida aba ministers buri umwe wese uri ku rwego muzi yuko aritsigari cyamamare azakubwira ko hari imunsi wigeze ugera akumva ibyo bintu arimo yabivamo natwe byatubayeho gute dutangira gukora iyi wine cyangwa se dutangira uburyo bwo kuyenga twagize amahirwe twari turi muri iyo kaminuza aribyo ndi kubabwira yuko ubundi gutangira ari icyo gihe watangiye kubitekerereza twari dufite room ya processing turayisaba barayidutiza urumva ikijyanye ni code cyari kivuyemo nubwo cyari kivuyemo ariko hari hasigaye kubona ese turi bukure amafaranga yo kugura ingredient kugira ngo dutangire turiyegeranye uko twari batatu tubona icyo gihe 100,000 turavuga ati reka dutangire twenze tugiye ku isoko turacuruza mu 100,000 twashoye twakuyemo 15,000 urumva yuko iyo tuza kuba turi abantu bo kuvuga bati ni ibintu ntago byunguka tubivemo twigire mu bindi uyu munsi buri umwe bari mu bye ariko aho ngaho twaharengeshejwe n'iki iyo ugenda uha abantu arebe benshi baguca intege bavuga ngo ibi bintu byawe bivemo
hari nababandi bakeya bawe bakubwira bati ibi bintu nyamara ukuye uhinduye akangaka wakongera ukagera ariko so ndi murunguka cyangwa muratubeshya turunguka cyane nicyo cyatuma niki gituma mukomeza umunsi kuwundi ubwo duhe urugunguko rwawe ko rumeze unatubwire ubwo ni profitability profitability unatubwire production capacity yanyu ya nkubwo ngubu iyo turi kureba ibijyanye n'urugunguko rwacu uyu munsi turi kubasha mu minsi ishize kuko mu minsi iri kuza nk'uko kwezi kugiye kuza birabyikubye hafi inshuro nk'eshanu twari turi kubasha nibura guproducing a wine ndabizi mwebwe nkuko nigeze kubibona ngaha mujya mwenga ama wine muri ku ishuri mugerageza iyo uri kubasha nibura kubona amacupa 150 buri kwezi ugitangira ntago ubu uri umuntu uri hasi icupa ryacu rimwe turigurisha amafaranga 270 namwe mwakuba mukareba ku bintu bimeze aho ngaho rero hiyongeraho yuko dufite abakozi bagera kuri 4 duhemba nange undimo kuko nange ndu umukozi nubwo ndi umwe mu banyamigabane ariko ndi numukozi nigenera umushahara hakiyongeraho nabandi banyakabyizi dushobora guhi imirimo ibyo byose rero ni ibintu byerekana yuko urwunguko ruba ruhari kandi iyo urebye n'intumbero yaho wifuza kugana iyo yonyine n'urwunguko runini rushobora gutuma uguma mu kintu muramutse se amafaranga yigishora bashiranye mukabona urugunguko ntabwo ruri mukuza ngo mubyifuze mwebwe mubona plan B yanyu ari nk'iyihe muri business hari abanditsi bamwe bajya bavuga ngo plan B akenshi yica plan A rero igihe cyose ufite plan A wamaze gusettinga imeze neza yizewe ubundi muri business habamo ikintu bita diversification cyangwa se kugenda wongera unoza utuntu ibyo wakoraga ukagira kandi kantu bishyiraho ubu iyo murebye nka Coca-Cola ni urugero yaje ndakeka muri kangahe nimba mwimuza amateka neza guse imaze ibinyejana ukibaza icyo kinyobwa kimaze igihe kingana uko nguko na n'ubu kikiri ku isoko uko cyatangiye siko kikimeze hari uburyo bagenda bahindura ariko still gomeza ariko Coca-Cola kandi ifite izina riri hejuru ku isoko. Rero natwe ntago tuba twifuza kuvuga yuko ushobora guhomba uyu munsi ni ibintu bibaho muri business bitewe n'impamvu nyinshi zitandukanye. Ariko icyo gihe wigira mu makosa uba wakoze. Byanze bikunze igihombo cyari ikosa kiba cyatewe nacyo. Iyo wigira rero mwiryo kosa urongera ugakomeza. Naho ugiye guhora uvuga ngo plan B nta na rimwe plan A yazigera igumaho. Aberar imbuto zirahenze hano hanze ipapayi muri koresha indimu muri zikoresha harimo na nibinyomoro muri ikoresha ni kaho bwayo reka mvuge ku mbuto zonyine izi mbuto ko zihenze natwe kuzibona kugira ngo tuzirye wo kazifatwa zishyira muri wine ejo ni azikiza gituma imbuto zidakomeza kuboneka ku isoko bizagenda gute muri wine yawe rero ikizima gihari ni kimwe nuko twebwe tutajya tujya ku isoko ngo tubareho duhahira gusa ahubwo tujya hahandi mu murima dukorana n'abahinzi ariko twemera ko imihindagurikire y'ikirere ishobora guhindura ibintu byose yego rwose turabyemera ari ikaho twigerera ku muhinzi ari ibinyomoro twigerera mu murima aho rero dukorana bya hafi na hafi n'abahinzi tukabereka ati nimba wenda hari indwara yaje burya umuhinzi usura umurima we buri munsi biragoye yuko hazi indwara ngo ntayimenye icyo gihe rero habonetse ikibazo gishobora kuba cyakafekta wa muhinzi kikazana afekta umusaruro wacu cyangwa se produit yacu muri rusange twihutira guhita tureba ikintu twakora kugira ngo tumufashe ukatwimagine ko byabaye rero igihe byabaye ubuhinzi nabwo buri gutera imbere nkuko nibindi byose bitera imbere muzi neza ubuhinzi bujyanye na greenhouse guhingira mu mazu ubwo no buryo nabwo turi gutekerezaho imbere ku buryo mu gihe byaba ngombwa urano ubuhinzi butajya bugira ingaruka kubijyanye n'ihindagurika ry'ikirere
ibyo ni ibintu uko iminsi igendiza nabyo dushobora gutekerezaho yuko twazajya dukorana n'abahinzi ariko nabo bafite ubwo buryo bw'imihingire ubwo no kuvuga ngo imbuto nizikomeza guhenda ku isoko nanjye uzampenda ngiye uzagura wine yawe muri business ho niko bimera byanze bikunze gusa iyo wabikoze mu bijyanye no gusettinga ibiciro muri business habamo icyo kintu byanze bikunze ubugomba gushyiraho uburyo cy'ibiciro bya bitazahindagurika ahubwo hagahora habamo igijyanye n'uburyo ki urwunguko rwawe ruhindagurika ariko turemera ko ibikoresho by'ingenzi by'ibanze benda kambide raw materials birahenze ku isoko bizagira ingaruka ku gicuruzwa cyawe usanzwuma ubwo uzanguma na gute nk'umukiriya wawe kandi wanyurije igiciro rega iyo urebye iki kintu kijyanye no kugira ngo umukiriya agure produit yawe mbere na mbere iyo wageze kwa wa mukiriya wawe koko nubwo byagenda gute uvuse tubare uko umunyu uramutse uguza amafaranga uyu munsi uri kugura 200 wende urugero inusu uguze 500 twawuvaho ariko barababiriraho ngaho abo ngabo nyine wabareka ari n'abakinyweraho ngaho igikomere abo ngabo wabareka ariko byanze bikunze iyo uri ku bantu bawe banyabo ariyo mpamvu muri business abamo ikintu bita kumenya umukiriya wawe wanyawe aho niho nakubazaga iyo wamaze kumumenya aho nyumva gatano nakubazaga ni gute uzagumana umukiriya wawe ni igiciro cyahindagurika n'icyo azakurikira muri wine yawe aho kugira ngo ashifting ave kuri wine yawe agiye kuzo dusanzwe tuzi zihenze kandi nziza birumvikana nkuko nubundi twabye kumuhitamo tumubona mwubwo buryo nk'umukiriya ushobora kuba ari babakiriya bakunda gukonsoma ibintu birimo caffeine cyangwa se kuri produits za caffeine content uwo nguwo nubundi nkuko nubusanzwe muri business habaho kugomeza twiga kumenya umukiriya wacu ubuzima bwe muri rusange buhindagurika gute ibyo ni ibintu tuba tugomba kwigaho byanze bikunze buri gihe tukamenya tuti ku isoko ibintu byazamutse ibintu bimeze uko nuko nuko so icyo gihe rero habaho uburyo bwinshi ariko ushobora guhindura packaging icyo ni kimwe wenda nimba watangaga icupa rya sani 75 ukaba watanga kanete ya sani 250 nubundi wa mukiriye icyo azakora ashobora kutazakonsoma quantity iri hejuru ariko akaba yakonsuma quantity nkeya ariko kwa ya produit nubundi yishimira yes umwanya ni uwanyu tugomba kumbaza ibibazo mu minota dusigaje 20 weakness zanyu zishingiye ku kimwe itegure ibazo ngiye kubyakira weakness intege nke zanyu muri business zishingiye ku ki intege nkeya kenshi iyo turi kureba twebwe kuri business zishingiye ku kantu kamwe gusa na kantu ko kudahaza isoko kukita kantu kandi soka riri nini nyine niyo mpamvu nkise kari kamwe kanakita gato ikibitera ni iki ikibitera urumva turi gutangira rero iyo uri gutangira byanze bikunze hari uburyo cyutangirana n'abantu bakeya kandi nanone utangiye ugatangirira ku bantu benshi ushobora kutamenya uburyo cyuzabahaza cyangwa se uzahaza ibyifuzo byabo neza rero abo bakeya dutangiriraho tubifata nka weakness kuri twa ariko nanone ni strength nanone nandi mahirwe dufite kuba uburyo ufite isoko rinini yego ni imbogamizi kuri wowe mu gihe ukiri gutangira ariko ni namahirwe haba ku bantu bakifuza ko mufatanya haba kuri business muri rusange nanone abari amahirwe yes umwanya n'uwanyu kugira ngo tubazibazo uraza guhaguruka kutubwira izina ryawe witwa Mugenga Alpha William. Yego. Niga mu mwaka wa gatandatu gutunganya ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi. Ikibazo nibazaga na akabazo kamwe ariko karimo ububazo bwinshi. Ese wine yawe imara igihe kingana iki? Nkuko mwabitubwiye ko ikorwa mu mapapayi, kahwa n'indimu, ese byose ubivanga mu cyangwa ni kimwe ukora mu wenda ugakora ikaho ugahwa ukwayo papayo ukwayo ikindi wenda narenzaho ni akabazo inzitizi uhura nazo watuganirizaho nk'urubyiruko ruri muri domaine yawe murakoze twajya tumusubiza nibyo byiza ya murakoze cyane ku kibazo cyiza ubajije urabona nk'ubu mwiga muri mwese nanjye ndakigusubirisha mu kibazo
ona nkamwe mwiga muri mwese ahangaha. Iyo mwarimu agiye kubigisha ntago agenda avuga ngo wowe ngwino winjire nkwigishe kamwe. Nawe uze winjire nkwigisha kandi. Sibyo? Mwese abashyira hamwe nimba hari produit runaka agiye kubigisha ku buryo ba processing akabiberekera hamwe. Ariko se wowe nuramukugeze hanze. Sibyo? Ko uri gushaka kwikorera kandi ugakora wenda urugero ibyo wize na mugenzi wawe bikabuko umwihariko wawe uzaba uwuhe? Kandi muri business agomba kubaho byanze bikunze ikintu bita umwihariko. Umwihariko wacu rero ni uwo nguwo tubikoreshereza hamwe kuri leti zitandukanye bitewe izo ni uburyo bw'amabanga wenda y'akazi, ariko ibyo byose tubikoreshereza hamwe kugira ngo wine yacu n'uyinyweye wese yumve umwihariko wayo itandukaniyeho n'izindi runaka zishobora kuba ziri ku isoko. Imana igikingana gute mu butarero? Iyo turi nko kuyitara dushobora kuyitara amezi agera muri atandatu, ariko iyo yageze ku isoko ishobora kuba yamara umwaka ikimeze neza, ndetse ushobora no kwiyongera bitewe n'uko byose biterwa n'ubushakashatsi dukorana na laboratwari bya hafi na hafi. Ariko iyo twapimye imaze igihe kinini yari imaze umwaka, ubwo na nyuma yaho ziba tuba tugomba kugira nibura sample twabitse kugira ngo nabwo tuzasubire muri laboratwari turebe se hahindutse iki. Ku kijyanye rero n'inama nababwira inzitizi murana nazo yego binyuze mu nzitizi tuba duhura nazo. Ubundi ikintu cya mbere, inzitizi ya mbere ibaho igoye kugira ngo ube umu businessman cyangwa se ube umuntu wikorera ni ibintu bibiri. Ushobora kwikorera uri wenyine cyangwa ugakorana n'abandi. Muri ibyo byombi rero habamo inzitizi. Iyo uri kwikorera wenyine uhura n'inzitizi yuko uburi ibitekerezo wakabaye uhabwa na bagenzi bawe mu gihe mwaba muri gukorana. Iyo uri gukorana n'abandi nabwo ushobora guhura n'inzitizi yo kubura uburyo ki uba managing. Ikijyanye na teamwork spirit ni gute ukorana n'abantu. Izo rero nayo ishobora kuba inzitizi, kuko nimba uri gukorana n'abantu mushobora gukorana buri umwe afite vision yiwe muri rusange, intumbero ye yifuza kugeraho muri we itandukanye urugero niya business, iyi ishobora kuba inzitizi. Ariko icyo ngicyo nacyo byanze bikunze kiba kigomba gukemuka binyuze mu bijyanye n'ibiganiro. Rero ikintu nababwira nk'inzitizi ya mbere, nimba wifuza kugira ngo ugere kuri business yawe neza ushobora kwicara ukayitegura wenyine, icyo cyakubera cyiza. Ariko uzahura n'inzitizi yuko uzabura wenda ubushobozi, uzabura za nama zishobora gutuma uva ku rwego rumwe ujya ku rundi. Ariko nanone numara kubona wabishyihaye umurongo uzashaka abandi mukorane, kuko icyo ni ikintu cya mbere cyiza. Nibura baza bunganira banafasha kuba watuma cyangwa se no kuba mwatuma mugera kure cyane kurenzaho. Nubanubise neza ni ukutagenda wenyine. Yes, hari inyuma umusore yego haguruka tubwira amazina yawe. Nakoze. Amazina na yanjye ni Uwiringiyimana Ismail. Uwiringiye? Uwiringiyimana Ismail. Ikibazo nari mfite ni ikibazo cyerekeranye na competition iri hano hanze aha. Watubwiye ko wine yawe ivanzemo coffee n'izindi mbuto rusange, wagiye utubwira umupapa wine, ariko hanze aha hari n'izindi wine zikoze kimwe nk'izawe. Ese nk'urugero kugira ngo competing n'iyo market izo turaziza ari wine zituruka hanze ziri zijya kumera kimwe n'izawe, gusa bishobora kuba zitandukanye kuri packaging, ahari ni icyo kintu ukora cyatuma abakiriya bawe baza ari benshi bagana wine yawe kurusha uko bagana ya yindi muhure kuri marketing? Wakoze. Yego. Yeah, murakoze cyane ku kibazo cyiza. Ikijyanye na competition, icyo ni ikintu byanze bikunze kugira ngo ujye muri business wabanje kwigaho kugira ngo umenye aho uzinjirira ni hehe, siko bimeze.
ndabyemera byo hari wine nyinshi zituruka hanze ariko yacu ifite umwihariko wenda nuramuko nagiye ku isoko hanze ukareba andi moko ya ma wine agiye ari hanze iyacu ifite umwihariko utandukanye ku buryo n'uyisomyeho wese ahita avuga ati wow iyi iratandukanye rero uwo nguwo iya ikunze ni ubwira mugenzi we ati nyamara ntuzasubire hariya dore hano uko bimeze ariko byanze bikunze competition kugira ngo yicike nuko ubanze ukamenya mukuri umukiriya wawe ni muntu ki umukiriya wawe wamukura hehe then ukamugeraho iyo wamaze kumugeraho ibindi biba bisigaye nuko umwitaho neza hagenda haboneka nabandi katuzana imbere ariko abakobwa nababuze abanza abahungu bariza abakobwa basohotse Yes, amazina yawe. Okay, murakoze. Itwa Gato Patrick. Yawe ikibazo nagize urabona yatubwiye ko yatangiye business ye akorera mu nzu akoresha ibikoresho biciriritse. None ubu ngubu aho leta y'u Rwanda igeze iradusaba ko ibyo dukora bigomba kuba byanditse bifite naho bikorerwa hazwi. None yatugiriye inama ko ku isoko ry'umurimo twebwe tubona nidusohoka igishoro aho gukorera bihenze atugiriye inama kugira ngo tubashe natwe kuba twajya ku isoko ry'umurimo tubashe kuba twakora mu rukozi ya ni byiza wenda ndagira ngo ndasubira inyuma mo gatoya ariko ni gato cyane nta kintu burya kiryoha nko gukora business iri fomo yanditse izwi imeze ite kuko nk'ubu ndibuka twafunguje business ari mu kwa 12 twagombaga kudeclare umusoro ku nyungu mu kwezi kwa gatatu gusoza twese nta numwe waruzi mukuri badeclare gute bigenda gute ariko twari turi mu mirimo isanzwe cye kubona mbona message iraje ngo uyu munsi ni deadline yo kwishyura kandi yutishiye baguca amande y'ibihumbi ijana byaranserereje biraraho nabirangije mu masaha 5 habura nk'isaha gutyo ngo birangire ariko ikintu mvuga nanone birafasha buryo uri kwikorera business uvuga ati ndi gukora kantu ukwepa ushobora kuba uri gukwepa leta ariko uri kwishyira mu mugozi munini wo kumva yuko ibyo urimo n'ubundi nta wabikubaza uramutse bivuyemo ariko iyo winjiye mu kintu uvuga ati nge nkirimo ikosa nzakora byanze bikunze ngomba kurishakira igisubizo kugira ngo mbigumemo ubona imbaraga zatuma uguma muri yo business rero ikijyanye n'ubushobozi byo twahoze tubivuga kuva kare nk'ubu ngubu twitabiriye irushanwa rya Youth Connect urumva protection ya macupa 150 yari nkeya cyane kuba wagenda imbere y'umujudges ukamubwira ngo nkora amacupa 150 ariko bitewe n'umuhate uburyo bumve innovation y'ibintu uri gukora uburyo babona intumbero yaho uri kugana mu gihe waramukubonye ubushobozi iyo ngiyo ishobora kuba yatuma ubona amahirwe nk'ubu twinjiye muri competition business yacu wendera ifite agaciro ka 1,200,000 ariko ubu tuvugana sinzi ko bitakugora kugira icyo tubwira udafite nibura 10,000,000 rero urumva yuko byanze bikunze hera kuri utwo dukeye ufite ahubwo dukore mu mujyo mwiza kuko na nibijyanye n'imisoro nibijyanye n'ibiki byose usora bitewe nuko umgana nta gusora bitewe nuko wafunguye business gusa sibyo rero ibyo ntibizabatera ubwoba rwose ari mukobwa ari inyuma mutange microphone nitwa Umulisa Nicole nange niga mu mwaka wa gatandatu hano mu gutunganya umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi Okay, ndi kibazo mfite ni kibazo cy'amatsiko. Mpamya neza ko nta business itagira challenges cyangwa se ibintu bishobora gutuma itagenda neza. Kibazo nibaza ese ni kiwe ndabizi bishobora kubaho yego ugahomba icuro nyinshi bikabaho cyane. Ako se ni iki gituma uvuga ati njyewe birabaye uyu munsi ejo birabaye ukwezi gushize byarabaye niki gituma uvuga ati ndakomeje murakoze yeah urakoze cyane Nicole
icyo kibazo ntekereza yuko icyo twahereyeho kare tunabivuga igihe cyose utarumva yuko uri umwe na business ushaka kujyamo biragoye ko wayigumamo kuko ushobora no kunguka uhora wunguka pe ariko ukabona andi mahirwe ku ruhande ashobora kukubwira ngo ngwino tuguhe menshi kurenza ayo uri kunguka ukaba wabivamo ukajya mu bindi rero mbere na mbere banza ukunde icyo ushaka gukora nk'ubu ngira inshuti zimwe nyinshi zijya zimbwira ati nanabitangira kuva mbere nababwiye ko nabitangiye mbere nkiri muri secondaire ubu maze umwaka giye ku bibiri ndangije kaminuza nkibirimo urumva iyo myaka yose bifite biranagoye uko nanjye bwakira mu mutwe wanjye hatajemo ngese niki ndi bukore kugira ngo mve kuri uyu mwanya uyu munsi ndiho nge kuwundejo so rero urumva iyo mu mutwe wawe muri wowe wese wamaze kuba umwe na business nta kintu niki na kimwe cyaza ngo kiyigukuremo rero banza ube wiyumvemo ibyo ushaka gukora numara kubyiyumvamo ni nabwo nibindi byose bizagenda biza wanahura n'imbogamizi ukabasha kuzirenga kuko uzi neza yuko hari kure kandi heza wifuza kuba wagera ibibazo bibiri bya nyuma kana kiri ikiri mukobwa ndetse n'undi ari amazina yawe murakoze cyane amazina yange nitwa Mutambuka Ariete nange nyine yiga mu wa gatandatu mu bijyanye no gutunganya umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi ikibazo mfite ni kimwe wahoze nyine utubwira ukuntu nyine kumenya umukiriya wawe ese ni iki cyatuma umenya ko nyine uwo muntu ari umukiriya wawe kandi ni gute product zanyu ziba promoted ku buryo nyine abantu bose bashobora kuzimenya mu Rwanda hose ku buryo mwabasha kuzidistribute ahantu hose ikibazo cyane cyane mfite ni uku buryo umenye umukiriya wawe ese abakiriya ntago bahinduka murakoze cyane okay murakoze cyane kuri icyo kibazo nkuko nababwiye niyo mpamvu twize kandi n'abataragiriwe ubushobozi bwo kugana ishuri nabo hari ukuntu bitegereza sibyo iyo wakoze research neza ukajya hariya kuri tele ukabaza abantu ukareba ati ese mufite ikibazo ki akenshi ujya no kuri tele wamaze kumenya icyo ugiye kubaza rero bamaze kumenya ikibazo abantu bafite ugende babwira ati se wabahereza iki gisubizo mwakemera muri business abamo techniques bita minimum viable product aho ngaho niho bakoreramo ibyo bintu bijyanye no kuba wamenya umukiriya wawe kuko ushobora no kumubona ari uwawe mugapfa igiciro icyo gihe akaba ashobora kwigendera ushobora kumubona ari uwawe kuko mugapfa ingano packaging rero ibyo ni ibintu byinshi bishobora gutuma habaho kutamenya umukiriya wawe cyangwa se ukanamumenya ukamucaho rero kora ubushakashatsi wakire feedback zabo wifuza kuba wagera wagezaho ibintu byawe siko bimeze nk'ubu urugero ubuse tubare yuko ushobora kuvuga ngo ugiye kujyana business yo gucuruza kabenzi mu biryoko tubare se yuko ushobora kuvuga ngo ugiye gucuruza cyangwa se kotsa inkwavu ahantu mu badive rero urabanza mbere na mbere ukiyumvisha yuko ibintu ushaka kujyamo bishoboka gushoboka iyo wamaze kubona rero yuko abo targetinga kuba wageraho ari abanyabo ubajyamo kumva ibitekerezo byabo ukashaka uburyo cy'ubyuzuza iyo wamaze kubyuzuza byanze bikunze uwaba ariwe mukiriya wawe ubwo urashaka kumbwira ko business yawe iri Nyabihu abanyabihu bakunda wine kuba business iri Nyabihu no kuba icyo kibazo kimbajije kijyanye no kuba atari wenda baba bakunda wine cyangwa se bazikunda impamvu za business zo zishobora kuba nyinshi location ya business ishobora kuba ahantu kubera yuko wenda ibijyanye na rent gukodesha biri bukorohere transport kugira ngo bive ku ahantu uri gukorera ujya handi na raw materials biri bukorohere raw materials whatever ibyo byose turamo kobwa yego sorry to cut short na byo musi yego ufite microphone amazina yawe murakoze amazina yange nitwa Nishimwe Josiane nakunze cyane story yawe y'uburyo watangiye naho ugeze ikibazo mfite ni kimwe
ndashaka kumenya uburyo ki umenyekanishamo products za ukora. Okay, hari ikibazo tujya tugira urubyiruko ibitekerezo turabifite, ariko nkaba natekereza ni inkuru umugati ubundi uwo nshaka ko awubona ndawumuha mu buhe buryo. Sindagenda muri boutique mbabwire ngo mfite umugati. Nifuzaga nari mfite amatsiko y'uburyo ugeza ku bantu bawe izo product zawe, niba wamamaza, niba uzitwara mu ntoki ukagenda ukabereka. Murakoze. Na branding ariko nabyoze kubijyanisha. Yeah. Hari uburyo bwinshi rero bwatuma umuntu agera ku bakiriya biwe cyangwa se atuma n'abakiriya biwe bamenya ibicuruzwa bye cyangwa nabo yifuza yuko bamenya ibicuruzwa bye babigeraho. Murabona haje social media. Buriya ni uburyo bumwe kandi bworoshye bwatuma abakiriya cyangwa se abantu bamenya ibyo dukora. Ubwo ni uburyo bwa mbere twifashisha. Twagize n'amahirwe menshi ashoboka, hari ama event atandukanye ajya aba abayoruganijwe n'igihugu, haba ayagiye abaho mu bundi buryo mu bigo runaka, haba ibyo abikorera cyangwa se iki. Nk'ubu nk'urugero nka business yacu, produit yacu ushobora kuyibona aho uri hose mu gihugu wifashishije platform ya Rwanda Mart. Ujyamo ukandika izina rya produit yacu, yitwa Nyuzuza Flavored Coffee Red Wine, bahita bayikoherereza bakakwereka amafoto, bakakwereka ibiciro, ukajyamo ukadaringa, ukerekana address z'ahantu bari bugusange, ukishyura produit bakayikuzanira. Urumva ubwo ari uburyo nanone bwo kwamamaza, ndetse n'uburyo bwo kuba wafata produit yawe ukayigeza kubo igomba kugeraho. Ibyo ngibyo ushobora kumva ukagira ngo ni ibintu biba bihenze cyangwa se bimeze gute, ariko iyo wamaze gutegura ukavuga ati ubundi wirinda kurya wenyine, icyo nicyo kimwe, ntabwo wakora ibintu byose uri wenyine. Icyo ukora uravuga ati nk'umuntu ugitangira, njyewe produit ngiyi hano, nufata icupa rimwe ryacu ukarigurisha umuntu uratwaraho ingano uku nguku. Urumva arabitwaye, arakwamamarije, aranagurishije, nawe agize icyo afataho, nawe uracuruje. Nubwo buryo uzamukamo, ariko kandi ukamenya aho wamamariza. Nimba ugiye kwamamaza urugero waruvuze nk'umugati, ukajya wenda urugero nanone urebe igiciro cy'umugati wawe. Nimba ugiye kwamamaza umugati wawe wenda ufite igiciro cy'ibihumbi bitanu, aho uri wamamarize hari wewe hatandukanye n'aho wakamamariza umugati w'ijana, sibyo? Nubwo buryo rero wifashisha ukaba wabasha kugera ku bakiriya bawe. N'amafaranga angahe ushobora kugura none business yawe ukayivamo nkayijyamo? Ntayo. Murakoze cyane, tumushimire. Yes, rwiyemezamirimo muzima ati ntayo, ayo mafaranga ntabwo yabona. Kanshimira urubyiruko rwose babaje ibibazo byiza cyane, ariko mutangire mu binyamakuru nk'uko abivuze ku rubuga rwa Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco ndetse no kuri website y'Inama Nkuru y'Igihugu Urubyiruko, haba amahirwe menshi cyane ndetse n'izindi platform aho urubyiruko rufite ibitekerezo bizima ndetse n'umushinga batangiye, hari amahirwe menshi cyane bagufasha gukuza umushinga wawe ndetse bakanagukurikirana mu bijyanye n'uko bagufasha kukwerekaho uko ushobora kujira amafaranga. Abava kure Jean Abelard akaba rero ahagarariye Bwiza Coffee Group Limited, akaba ari kampani y'urubyiruko bari mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Jenda, bakaba baritabiriye Youth Connect Award 2021. Reka nshimire rero urubyiruko rwo muri TV muri Nyabihu TV School, mwakoze cyane, murasa neza, ibibazo byiza cyane, kandi tubifuriza ko mwaza ku isoko ry'umurimo rirabategereje. Dukeneye ubumenyi muri mu kuvananga ku ishuri, muze nawe mutange umusanzu wanyu ku gihugu, ariko muze muje guhanga imirimo, nimuze muje gusaba akazi. Murakoze cyane, reka nshimire ekipe ingari yadufashije kugira ngo kiyo kiganiro tukibagezeho gatatu gatanu. Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco ndagushimiye, ndetse nawe wahisemo kubana natwe kuri televiziyo y'u Rwanda. Nitwa Andrew Kareba, Imana ibane namwe.